Abagize inama nshingwabikorwa y'umuryango Afurika yunze ubumwe basoje umwiherero w'iminsi itatu waberaga I Kigali bakabemeza ko imbogamizi zagaragaye mu myaka icumi ya mbere y'urugendo rwo kugira Afurika yifuzwa bitarenze umwaka wa 2063 zitazabakumira mu kugera kuri izo ntego uyu mugabane wiyemeje ni inkuru tugezweho na Bosco Kwizera Ni imyaka icumi y'urugendo yaranzwe n'intambara y'ijyanye no kuri mugabane Afurika ihirikwa ry'ubutegetsi mu bihugu bitandukanye byo kuri uyu mugabane Inzara yariyongereye kuri benshi ndetse n'ubukene bushegesha benshi mu bihugu byinshi byo muri Afurika nk'uko byemejwe n'abari muri uyu mwiherero. Albert Muchanga n'umwe mu bakomiseri bitabiriye umwiherero w'inama nshingwabikorwa y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ukozwe ku nshuro ya gatanu akaba ashinzwe iterambere ry'ubukungu, ubucuruzi, ubukerarugendo, inganda n'amabuye y'agaciro uyu mugabane ukungahayeho. Peace and stability is still a challenge in some of our member states. Poverty is still a challenge in quite a number. Amahoro n'umutekano biracyana imbogamizi bihugu bimwe na bimwe by'ibinyamuryango byacu. Ubukene buracyana imbogamizi muri bimwe mu bihugu byacu. Ndetse yakiyongeraho uburemere bw'inguzanyo z'amahanga. Twafashe icyemezo cyo gutangiza intego za Afurika yunze ubumwe za 2063 kandi kuba twarafashe icyo cyemezo bivuze ko uruhare rwo kuzishyira mu bikorwa mu buryo bwuzuye kandi neza biri mu maboko yacu nk'Abanyafurika kandi twiteguye kubikora and effectively rest with Africa is our duty and we are ready to do it umuyobozi mukuru kigwa uda gishinzwe itambere n'ufatanye muri Afurika yunze ubumwe Naldos Bekel Thomas avuga ko Mwigena migambi y'imyaka 10 iri imbere uyu mugabane ugomba kugira ijwi rimwe mu bibazo bireba. It's agreed that we need to strengthen the provision for Byemejwe ko tugomba kongera imbaraga mu guhuza ijwi ryacu nka Afurika ku bibazo bitureba urugero ibidukikije n'ihindagurika ry'ikirere amavugururwa mu by'imari ku rwego rw'isi amahame areba ibigo nyafurika imbogamizi mu kwishyura inguzanyo z'amahanga ibijyanye n'ingufu urujya n'uruza kugira ijambo nka Afurika ndetse n'ibindi bijyanye n'ubufatanye n'amahanga nk'ibigomba kubumbatirwa mu gihe dushyira mu bikorwa gahunda y'imyaka 10 iri imbere of second 10-year implementation plan. Minisitiri w'ubanyi n'amahanga n'ubutwerane Dr. Vincent Biruta avuga ko inzitizi zagaragaye imyaka 10 yabanje uru rugendo zitazigera zikumira uyu mugabane kugera ku nzozi zawo. We wanted to stress that what has come out overwhelmingly ndifuza kuvuga ko ibimaze kuva mu myanzuro twafatiye muri uyu mwiherero nuko imbogamizi twabonye mwishyirwa mu bikorwa by'intego z'2063 mu myaka 10 yabanje ntabwo ndetse nta nubwo sizigera zituza gukomeza imbere twihutisha ishyirwa mu bikorwa ry'intego za 2063 dufite abaturage bacu umwenda wo kubigeraho bityo tukagera kuri Afurika twifuza Africa we want bamwe mu bo uyu mwiherero washyize imbaraga ni ibigo nyafurika by'imari societe civile Nabagize urwego rw'abikorera bazafatanya n'ubuyobozi buhamye bw'ibihugu bigize uyu mugabane mu kugera kuri Afurika yifuzwa bitarenze mu 2063 Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali